Ibintu byakomeje kugorana ubwo bafungaga insengero. Mana nyagasani, sinzi ngo biraza kugenda gute rwose. Ibi bintu leta iba yakoze itatubwiye ngo tubirebeho tunabisengere, ntabwo yakabikoze gutya rwose. Ariko turasenga Imana, yenda hari ikiri bukore. Ariko burya gusingira ngo mu butayu, burya umuntu nabwo ashobora kugenda agashaka abakirisito, akaba yakongera agashinga itorero bikagenda neza ra. Nta kintu biziho wowe? Ahubwo si ko naho byagoranye, ngo n'abantu basengera mu butayu ubu babafatiye ibihano bikomeye. Kandi koko byari koroha, kuko ho haba hihishe, ntabwo bapfa kubimenya. Ariko naho barahageze, ubwo rero babafashe kunda pe. Leta yarabimenye se? Hari akaba ari ku misozi yahabwiwe n'iki? Amakuru aragenda, abantu bose barabizi ubu ngubu ko mu butayu hatemewe. Yaza byagenda bitera ko byancanze. Miliyoni zingahe koko nabonaga ngiye kuzihomba we? Maze icyumweru n'indi minsi irenga rwose, nayo nta n'agasukari. Ubu sinzi biragenda rwose, byancanze, byangoye. Abana amashuri, ewana ni ikibazo gikomeye. Yewe, ndagukomeje kubera ko Mana nanjye ntabwo nari nzi ko naho byahageze. Biragoye ubutayemo kabisa cyane. Dusenga. Uko ndi kose. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Yo, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Yo, Dawidi aratamba Mana. Dawidi aratamba Mana. Yo, Dawidi aratamba Mana. Dawidi aratamba Yo, Mana. Dawidi aratamba Mana. Dawidi aratamba Mana. Haleluya! Amina. Haleluya! Amina. Mana igira neza cyane. Nubwo insengero bazifunga, tuzakomeza tugendane Oya, imisozi yo agakiza k'Imana. Tuzayambuka, ibi ni urucaba. Yo, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Ndana. Yo, nzakagendana, nzaka nagu imbere yawe Mana niho mbonera amahoro, imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Yo, imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Yo, imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Bite se? Ibyari imisozi ihindura amataba. Amahoro, amahoro, amahoro. Amahoro, mugire amahoro. Yego. Umeze neza se? Turaho, tumeze neza. Wa muntu we rero, bagize gutya amadini barayahagaritse. Yego. Turabaho dute? Namwe ni uko se? Naba barayahagaritse ubu ngubu batsinda ntabwo turi gusenga. Ubu twari turi hano natwe, ibyo bintu turi gusengera Imana nyine ngo ukuntu bigenza. Natwe tuba twibese, tukaza hano mu butayu tukavuga ijambo ry'Imana. Nawe wari uhari burya? Imirongo yo muri Biriya nayanditse, nayimaze. Ese twumviye hehe ko nawe nari nakubonye? Nyine nari ndi hariya niherereye, ndi kumwe n'Imana. Mba ndavuze ngo numvishije abakozi b'Imana kabegere, hanyuma tuvuge iki? Umunara w'Umurinzi. Kabisa, Yesu ashimwe. Mbanza. Ese burya namwe byabagezeho? Ntabwo byatugezeho. Nari nzi ko twe Ahubwo bafungiye twenyine. Nahamagaye bagenzi banjye b'abapasiteri bari muri Amerika, barambwira ngo naho insengero barazibannye. Ntabwo ari mwe gusa rero. Ntabwo ari twebwe gusa, n'aba bandi bavuga Ngo ni ibishimwe twese, ngo ni bose abantu bose. barafunze. Ewa. Ahubwo se hari Bikomeje ikibazo kugorana. numvise, ko na hano mu butayu Bikomeje numvise kugorana ngo naho rwose, niba barimo biraza kugenda bite? barahanuganuga, bari kuza kuhafatira abantu. Nyine Turagenza. bashyizemo abanyerundi, ariko mbese wabuze ijambo ry'Imana gutangwa se? Oya, nta kizabuza ijambo ry'Imana tugatanga gutangwa. Ijambo ry'Imana. Imbere y'Imana Ahubwo rwose byose icyiza ni uko niyo bafunga n'insengero n'ubutayu, tuzakomeza tuvuge Imana. Amen, amen. Hari umuntu wambwiye ngo mu butayu abarokore baza tukibonera iki? Amaturo. Oya, tugomba gusenga, ntabwo ari mu nsengero gusa bibera. Ntabwo ari mu Biriya nsengero gusa. tuza no mu butayu dushaka abakristo, ahubwo. Turajya tubabona mu buhe buryo abakristo kugira ngo baze hano dushake uburyo twongere gukora amateraniro, ibintu bigende neza? Njyewe pasiteri n'abandi badiyakoni twakoze inama. Inama. Twabyizeho neza pe. Tugiye kureba uburyo nyine tuzatubona amaturo. Urabizi nawe, nta kuntu twabaho, urabona ibyangwe twarabibuze n'ibintu byose. Ibintu uvuze nibyo rwose, aho ngaho ndemeranya nawe cyane 100%. Rero tugiye kwegera hari imbere, tugende dukorekita abakirisitu, dushake nyine ayo maturo yacu kugira ngo turebe uburyo ubuzima bwakisunika. Aho niko kuri rwose, urwo ni urucabana. Sawa rero. Ntabwo twabaho rwose. Mwana, mfite amakuru ko zanjye za pasiteri hano nk'ubu butayu. Bagarutse. Nibo bari. Kandi twarabufunze. Noneho reka nkubwe n'ikindi kintu. Baraye baje mu kabari ka burada handi bajya kunywera mu cyumba, bisohoka bitishyuye. Zingegera za pasiteri. Rero tujye kuzira none nkwereke nkiyibona. Ni gahunda twagiye. Izira za mbesire z'abapasiteri aho ziri? Ni ziri. Wazibonye? Ntibari. Noneho rero ari amagwera. Nawe uca. Nanjye ncana. Tuhita tubatangura sawa, twagiye. When the issue of Biafra came, Charlie Boy said he started in support of Biafra, we are rascals, we are this. 70 years old man. Inama tujya inama tugira biki kuki? Wewe warananiranye. Aka ntabwo mwakaneje abakristo Tugeze turi kumwe. imbesire z'abapasiteri Oya, mama. guteka imitwe ubu ngubu amafaranga 2000 nibyo wabuze ngo wishyure. Ugeze no mu butayu. Mukamvuge. Wowe turakuzi, tugufitiye na raporo. Mureke Ese nyamara tuvugane igihe rwose, mureke kingana iki tuvugane. mwe? Nose ko mufashe gutyo nk'igifuka cy'ibirayi? Injyajyara gusa igifuka cy'ibirayi kandi mwari muri Nawe hasi. Rebera izi nyana y'imbogo. Ujye hasi, hasi, guma hasi nawe. Ariko nta gihe ko Imana utazarengana. N'uyu nguyu nawe arimo, n'uyu arimo, n'uyu arimo. Haguruka, haguruka sha. Bagiye. Shyira hano kuranda kandi akifasha akihorera. Bagiye. Mwagira bikagira mukabyoroshya. Aha, nari nzi ko ndi kumwe n'abantu ngo ni abakozi b'Imana. Yewe, abakozi b'Imana b'iyi minsi nabo simbizi.